urwamo ngo ni ibiki kuko ntiwahindura ibintu utazi ntiwahindura ibyo utumva ntiwakosora ibyo utemera ko ari ikosa ahabaho mve neza kuvuga ngo ngiye ngo ambona again nabyawe bwa kabiri ni byiza urajya mu ijuru ariko ikibazo nkubaza ufite DNA ya Yesu ku byaha warapfuye ku mibereho se ukeneye kurya ukeneye kunywa ukeneye kwambara ukeneye ubuzima kandi satani ntadutegera nuko tubaho ubuzima burwa ni igicaniro kibi kirwanya ubuzima bwawe ugomba gusenya byanga byakunda yego yaba Aburahamu yabanje kubisenya yaba ari Yosefu yabanze kubisenya yaba ari Yakobo yabanje kubisenya yaba abantu bose uzasanga bose babanje gusebya ibicaniro bakubicaniro bishyashya n'amateka asobanutse niyo mpamvu ushobora kuba uri mu rusengero mwese murwara indwara kimwe nese mu rusengero ntibagumirwa n'abantu batabyara mu rusengero hano bakene batari mu rusengero abatakaza akazi se nese nagiye usanga famille kandi bose bari mu rusengero barasenga ugasanga bwo n'abandi batanasenga ariko badafite ibyo bintu yisi udakoresha imbaraga z'umwuka wera akaba adakoresha izindi mbaraga mbi zitari nziza yego birako nabakoresha amafaranga yibananira rero ikintu cyambere ko kubanza intambwe ya mbere yo gukira karande no kubanza ukabyumva abuze ko Imana Yesu ubwo amaze kuzuraraza yambwiye ngo sohoka arasohoka ngo ni mubohora mureka agende yaraboshye amaguru amaboko n'amaso genda bisobanuye ko karande ifata mu maso destiny ntuyigereho amaboko ntukore n'amaguru ntubashe kugenda haba yakurangije siko twavuganye mubohore mureka agire gute agende so rero icyo gihe ugomba kubaza noneho hari ikibazo kiba kirimo uzahura n'umwesikoro ngo utangaye uzamenye ko umuntu akubeshya ubohoka ni ugena ukorebuze kubohoka noneho umfasha ninde wese we yarabohotse ese byamujemo icyo gihe iyo ari umuntu usobanukiwe karande first of all arabanza akagira umwanya wo gusengera cya gitambo ko cyaba kingana kose kuko na mbere mu Bisiraheli barabaga ikiganza ku gitambo bakavuga amagambo yose bashaka barangiza bakacyora cyangwa bakagikata ijosi bakamena amaraso bakagicana bakagitwika none wa muntu aragusengera nza gugusengera none yarangiza uretse gatoya ngo urabanza ugafata igitambo ukagisengera ukuba bikoraga mu Bisiraheli banza gutunanga igitambo nyimireho iminsi ntabwo bayitoranyaga uwo munsi burya baragishaka kugishaka yamara kucyemeza agahamagara umutambyi akaza kureba ko nta ntege gifite yarangiza ku munsi wo kugitamba mbere yuko ugira iki gihe ukorera kigomba kuba kidafite cyabagombaga kigomba kuba wowe agomba kubanza ukakireba ko nta ntege gifite rero umutambyi akazakitegereza hakaba iminsi yo kugitegura noneho wamara kukizana bakakirambikaho ibiganza wowe ubwawe ukavuga ibyaha byawe byose n'ibindi byose na karande ukavuga hakarya bakirekuraga kikohera nk'intama kitamba cyoherano ubwo uyiriye nyine n'ubiguruka burya rukuntu bana n'umuntu kaguha kondisiyo za karandeze buri ni nayo mpamvu abantu batoragura ibintu mu nzira ntabwo sinabibabwiye nasaya ngufurije ari ibintu ashobora gutora muze nubwo bambambwiye iki haleluya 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 ubumwe bw'abera ministries uyobewe na Reverend Ntababazi Jean Baptiste aha amavuta akandagira amateka dushingiye ku mvugo y'ijambo ry'Imana rigaragara mu gitabo cyayo bice 33 umurongo wa 14 kugera ku 16 hasobanura yuko Imana ivugira mu nzozi no mwiyerekwa rya ninjoro abantu bashyizweyo bityo abaho umugambi wo gusobanura kugira ngo udatesha agaciro inzozi zawe nizo wowe ntaho uzatandukana n'imvugo y'Imana wizitesha agaciro wizisuzugura izigambiriye kukugirira nabi zishingiye kuri karande ufite n'Imana ibikubwira bisenye biveho ibishingiye mu kuri nabyo bisengukiranuke umwe bw'abera ministries buri muntu wese mu itorero rye abo wejejwe akore nk'imirimo ariko duhurire mu gukiranuka no kubaka ahazaza hawe hashingiye ku nzozi zawe n'imitekerereze yawe n'ibikorwa byawe uruw'agaciro uriwe kandi uriwe n'Imana izubakiraho amateka adasanzwe umwe bw'abera ministries umuntu arisanzura akamenya yuko Imana iri mu ruhande rwe shalom shalom ku bufatanye n'inzego zifite mu nshingano ubumwe bw'abera ministries bwiyemeje kurandura burundu igwingira ry'abana bafite imyaka 5 kugera ku myaka 12 tubondora tubagaburira tubashyitsa ku kigero cyiza kwita ku mwana no kwita ku Rwanda rw'ahazaza
kwita ku mwana ni ukwita ku maboko azagusimbura. Nawe niba mu kigo kigushishikaje ukumva ukinezerewe, fatanya n'umwe w'Abera Ministries kubaka u Rwanda rw'ahazaza, turandura burundu igwingira ry'abana mu kagari ubumwe bw'Abera bukoreramo. Ubumwe bw'Abera Ministries si idini, si itorero, nta nubwo ryenda no kuba ryo, ahubwo no muragira akisanzura agakora igikorwa cy'umugisha agikorera abera bose. Buri muntu wese mu itorero rye abo wejejwe, ariko twita ku bana. Imana ibaha umugisha. Amen. Ikaze nanone ku bumwe bw'Abera Ministries, amavuta kandi agira amateka, ubuzima bugahinduka. Turacyari uyu munsi tugiye kureba mu byo tumaze iminsi tureba, ariko uyu munsi niwo munsi wari utegereje kugira ngo umenye mu byo umaze iminsi wiga, mu bimenyetso, mu nzozi, mu byo wabonye, kugira ngo umenye ngo byakemuka bite. Amazina yanjye ni Jerry, ndi kumwe na Mushumba. Uyu munsi turagaruka kuri Karande, uburyo wayibohokaho, uburyo wayirandura, uburyo wakwitwara kuyifite ku bana bawe, ku mugore, cyangwa se nawe ku bwawe, kugira ngo birangire kandi birangire neza. Tumaze icyumweru cyose tubyigaho, ibimenyetso twarabibonye, inzozi twarazibonye, uko twakwitwara twarabibonye, ariko uyu munsi ni umunsi twari dutegereje. Mushumba ngo haye ikaze. Urakoze cyane ku ikaze, umpaye Imana iguhe umugisha kandi Imana gushyigikire. Kandi bwira ko uyu munsi wa none dukomeje igikorwa cyo kugaburira abana, dukora bya bikorwa byose bisanzwe, kandi Imana ihe umugisha abaterankunga bacu bakomeza kudufasha mu biganiro byose. Hanyuma ngira ngo uyu munsi nibwo tugiye gusa nk'abafungira hamwe cya kibazo n'igisubizo nashaka guha wa muntu waje ngo Karande meze gute. Batanze ibimenyesho bimwe bishoboka, hari ibindi byinshi ntavuze kubera ko amasaha ntitwayabona, kandi dusa nk'abari dukora rezima ko barigeze kubyumva, ariko ntago narenganya umuntu burya baje afite impamvu kandi bashaka kumenya. Twabonye byinshi bitandukanye, ahubwo tuyigura ngo noneho ni iki wakora kuri uyu munsi wo kuwa mbere. Kandi byamaze kumenyera ko ikimwe gitangira kuwa mbere, barabizi neza mu buryo bugaragara. Ni iki wakora kugira ngo uve muri bino bintu byose umuntu yakora? Ikindi babe bitegura, hari amasengesho. Ubundi iyo maze kwiga zino nyigisho mugomba gutegura n'amasengesho. Yego, iyo hari izi nyigisho iyo zirangiye, kuko nabasobanuriye ngo Imana afashe Remit, Imana yamumenye itaramurema, imugira umuhanuzi, ndetse yambwira ngo ugiye gusenya, kurimbura, guhanagura no kubaka. Namwe atari ubonye ikimbonye ngo niyo murinzi, namwe ati ndimwe nta muntu uzagushobora. Ariko ugeze agateze ngo ijambo rikomeye ngo nta ubwakabimwe ngo nta kindi kintu ubonye, ati mbonye inkono itogota itwerekejeho urugara iri iburasirazuba. Ntabwo ko iburasirazuba bisobanura aho dukomoka, yego, mu bisekuru byacu bya kure. Babwira ko inkono itogota iri ku mupaka aho ngaho, bitegereje ko hari icyo ukora gusa ngo itogote. Abana itogotera urugo rwawe, mbega ntacyo urakora ntibira, irindiriye kugira intambwe yo kugera ku bisubizo. Yego, ibyo twarabibonye. Ariko hari n'inkoni y'umurinzi, ariko hari n'inkono. So rero abantu benshi ntibamenye ibyo bintu ngo biva hehe, bituruka he, kukibimbaho, kukibindwanya. Icya kabiri, Karande ntigombera ngo nturi mu rusengero, shaka urubemo cyangwa nturubemo, ko tujya mu rusengero dukira ibyaha, kandi ibyaha nuko abantu barabikira, ariko ibyaha ni ukujya mu ijuru. Ariko Karande ni hano mu isi turahanga, ushoboye kubana nayo ukayimanaginga ukazigira mu ijuru nta kibazo, ariko uzabaho nabi, uzabaho wihebye, kuko ni inkoni Satani akoresha bikomoka mu byaha bya sekuru n'ibyo yagiye dukorera. Iki baracyumva. So rero intambwe nyamukuru kugira ngo nihutishe ishobora gutuma ubasha kubohoka, icya mbere ni ukubyumva ukabitega amatwi, kuba kubyumva ukabimenya, kandi ukamenya ibintu urimo ngo ni ibiki, kuko ntiwahindura ibintu utazi, ntiwahindura ibyo utumva, ntiwakosora ibyo utemera ko ari ikosa. Aha bahumve neza, kuvuga ngo ngiye ngo ambona again nabyawe bwa kabiri ni byiza, urajya mu ijuru. Ariko ikibazo nkubaza, ufite DNA ya Yesu? Ku byaha warapfuye, ku mibereho se ukeneye kurya, ukeneye kunywa, ukeneye kwambara, ukeneye ubuzima. Kandi Satani ntadutegera, nuko tubaho ubuzima burwaye. Ni igicaniro kibi kirwanya ubuzima bwawe, ugomba gusenya byanga byakunda. Yego, yaba Aburahamu yabanje kubisenya, yaba ari Yosefu yabanze kubisenya, yaba ari Yakobo yabanje kubisenya, yaba abantu bose uzasanga bose babanje gusenya ibicaniro, bubaka ibicaniro bishyashya n'amateka asobanutse.
niyo mpamvu ushobora kuba uri mu rusengero mwese murwara indwara kimwe nese mu rusengero ntibagumirwa abantu batabyara mu rusengero nta n'abakene batari mu rusengero abatakaza akazi se nese nagiye usanga famille kandi bose bari mu rusengero barasenga ugasanga bwo n'abandi batanasenga ariko badafite ibyo bintu cyane hakaba n'abandi bantu bo bazi ko bafite ariko bashatse izindi nzira zo mu bapfumu n'imiti hango ni birungo harya n'utuntu bakoreraho spices bakorera ku tuntu acuruza abanje kunyanyagiza suko hari cyo bifiteho imbaraga ariko satani ati reka mureka yoberemo hariya mbanze mufate icinda sago abandi hano kandi twamenye ko bari kwihambira kurushaho yego rwose abazirika noneho we arakanyaga cyane noneho akazamo za ndwara sasa zibunzo zigira ukundi kuntu kuko wasa nk'ubugege rero ntabwo satani yarwanya umwegera ahubwo arwanya umuhunga yego kandi nkubwire Jerry mwana w'Imana haba mu Rwanda ku isi yose hari imbaraga eshatu udakoresha imbaraga z'Imana akoresha iz'abadayimoni yego udakoresha iz'abadayimoni akoresha ize bwite ariko nawe akagira ahandi hantu avoma ukoresha izo bwite ntahagera bisaba wishingikirize zimwe muri izo ngizo uvuze haraba rwose avuga ati gemva sinacuruza nta karajya amazi yo mu mirambo sinacuruza ntabanje kujugunya uduti we niyi umusore wanyu ajya kubaza uko nawe akajya gufashwa umusengera nawe akantu karaba akajya kubaza umupfumu we yego ati bimeze bite ndebera habaye iki abakamurebera nyine undi akajya mu barokore wagira ibyago ugahura n'abarokore bahagutuburira imbaraga zacu navuze ziri hagati ni umwuka abantu bakoresha w'ikinyoma mbonye guhibi mbonye ugira gute nta kimana bavuganye nta makuru y'ikuzima afite ariko baragupfunyikiye amazi azaguhitana igihe kimwe niko babigenza ariko yego atigera ari umusore ubukwe bwihuse no bakakubeshya bango basezeranye ibizima kandi bafite imitima yaboze rero ngo muri iyi si udakoresha imbaraga z'umwuka wera akaba adakoresha izindi mbaraga mbi zitari nziza yego kuko nabo bakoresha amafaranga igihe bananira rero ikintu cya mbere ko mubanza intambwe ya mbere yo gukira karande ni ukubanza ukabyumva ukabitega amatwi ukamenya ko bikuriho warangiza kubyumva no kubishaka no kubimenya wowe ubwawe ushingiye ku bimenyetso imbaraga n'ibikorwa wakoze bikakwangira ukavuga uti kweri noneho iyi karande imereye nabi utaratera iyo ntambwe ibyo twavuga ntacyo byambara ndagukurikiye utaratera iyo ntambwe muri wowe iyo kumva gusobanukirwa ushingiye ku byakubaye ushingiye ku byo urwana nabyo noneho n'amagambo tukubwiye hita wicara isuzume iyo ni intambwe ya mbere wijya kurwana nabyo ubyigeho kandi wibyigira kuri kanaka wowe situation de vie yawe ibyo wacamo mu buzima bwawe ibyo wafesinze nabyo ibyo wahanganye nabyo ese ni ngewe ntakiranuka niki uvuga uti karande hafi yanjye n'umuvumo iyo ntambwe yiteye ibisigaye biroroha iya kabiri hindura imyumvire yawe imyumvire change your mind no kuvuga ngo iyo umaze kubimenya ubisobanukiwe uhita uhindura iki imyumvire bayihindura bate iyo umaze guhindura imyumvire usaba n'amahoro mu bitekerezo first of all amahoro mu bitekerezo nta kintu iyo umaze gufata guhindura imyumvire uzi ikintu tukora se buriya uhita uhindura n'imikorere biragendana kuko ibyo wumvise nibyo ukora ndahindura ibiki imyumvire birahinduka shobora gukira shobora gutera imbere shobora kuzamuka ibintu byavaho ariko ababimbuza ni bandi hita uhindura imikorere cyose cya gatatu turavuga ibitambo turavuga amaturo turavuga isengesho cyari ku mitekerereze hindura imitekerereze birashoboka cyane bishoboka umuntu utaravuga ngo mwaka by'Imana yabiretse ngo narayibohoye ngo nayiretse izaze yitwarire nizabikora izikora ibyo ushaka mu ngabo zayo none abantu bakagenda kwazana imirongo y'abanyantege muri biraka yikubita imbere yawe
ariko siko kuri kuba guhari kandi akayikumvisha ukumva koko ari ngo abakene mu mitima akagenda akaruha ku buryo kuko ntiyigeze ahindura, arabibonye arabitekeye ko ntiyahinduye imyumvire ye, avuga ngo birashoboka mbasha gusenya bino bintu, kuko ikintu cyose kitashyizweho n'Imana kivaho, ikintu cyose kitashyizweho n'Imana kivaho. aho umuntu yahita yibaza rero, ese ntibishoboka ko umuntu ashobora kuba ari guca muri ibyo byose ari Imana yabishatse ko ibicamo? barita ishuri, ntabwo bahita Karande, ni ishuri ry'Imana. Ibigeragezo by'Imana bifite ukuntu bitandukanye, ngo utawuzambaza ngo bitandukanye, ariko kugira ngo bafashe mu gakeya Karande iba muri wowe, ariko ishuri ni ryo muhurira mu nzira, kandi akenshi Imana yabikubwiye. Ni nayo mpamvu turota, noneho yakuburira hakaba ishuri wishoramo kuko utumviye Imana, akaba niryo wisangamo ikigeragezo. Nk'uko babajije Yesu ngo uyu mwana yavutse ari impumyi, nawe bari hari n'icyaha cya nyina cyangwa n'icyaha cy'umwana. Yesu ati bose nta cyaha bakoze, kugira ngo umurimo w'Imana ugire gute werekanwe muri bo. Ntabwo isusobanukirwa none, so hari ikikubaho ko Imana ishaka gukoresha ikindi, ariko hari n'umuntu wishora muri rya shuri ryiwe. Iyo umaze no guhindura imyumvire n'imitekerereze yawe, ni ukuvuga ngo uhindura n'imikorere. Ndakorana nande, ndagendana nande, ndasengera he, ndasengana nande, ndarekura ibiki, ndafata ibihe, nditwara nte kugira ngo mbikemure. Cya gatatu, shaka amahoro mu bitekerezo. Nushaka amahoro mu bitekerezo, ntabwo uzakoresha amarangamutima gukoresha ibyaha. Uzavuga ibikwiye aho ijambo rikwiriye, uzaganira ibizima aho ukwiye kubiganira, kuko ufite amahoro mu bitekerezo. Warabyumvise, uhinduye imyumvire, uhinduye imikorere, uhinduye n'imitekerereze. Hasigaye ugiye kwibaza ngo ndakora iki? Ninjye nyine amakosa, ninjye promotinga ngo Karande sakuze mu rugo, n'ikindi bihindure muri ariko ku buryo bihindura warahindutse n'amarangamutima. Iyo amarangamutima yasumbye ibyaha ubwenge, ukora ibyaha. Ubwenge bwagombye kuba bukontorora amarangamutima yawe. Wa muntu ufite amarangamutima apfuye atanga inka atagira n'imwe ahangaha, yakubwira ngo ayemera niba atazashobora, ariko umutima utiwe ntagombye. Ku buryo ubwenge ni icyuma gikata, iyo wibashe kwishamo kiraguca intoki cyane. Rero ni byiza ko mu misengere, mu mikorere yacu, mu kumva intambwe zo guhinduka no kubohoka, gusenya Karande. Urumva ko ibivuze bwa mbere bishingiye kuri wowe ubwawe. Iyo umaze kubona ngo tese nkora iki, kubera ko hari ibiguzi byatanzwe n'ibitambo byatanzwe, noneho nanjye nkwiye gutanga igitambo kingana iki kihe. Gatatu, ninde uri bumfashe kubohoka? Nta muntu wibohora, arabohorwa. Ninde ufashe iryo sengesho? Se ni runaka, ni runaka, ni kanaka. Ntabwo wakwisengera ngo wibohore. Reka se wariziritse. Ntabwo uzi ko Imana Yesu ubwo amaze kuzura araza, yambwiye ngo sohoka, araza arasohoka, ngo ni mubohore mureke agende. Yaraboshye amaguru amaboko n'amaso, ibyo narabisobanuye ko Karande ifata mu maso, destiny ntuyigereho, amaboko ntukore, n'amaguru ntubashe kugenda, ahaba yakurangije. Siko twavuganye mubohore mureke agire gute agende. So rero icyo gihe ugomba kubaza, noneho hari ikibazo kiba kirimo, uzahura n'umwesikoro ngo utangaye, uzamenye ko umuntu akubeshya. Ubohoka ni ugena ukorebuze kubohoka. Noneho umfasha ninde? Wese we yarabohotse, ese byamujemo. Icyo gihe iyo ari umuntu usobanukiwe Karande, first of all arabanza akagira umwanya wo gusengera cya gitambo ko cyaba kingana kose. Kuko na mbere mu Isiraheli barabaga ikiganza ku gitambo, bakavuga amagambo yose bashaka, barangiza bakacyora cyangwa bakagikata ijosi, bakamena amaraso, bakagicana, bakagitwika. None wa muntu aragusengera, yanze gugusengera, none yarangiza we uretse gatoya, ngo urabanza ugafata igitambo ukagisengera. Ukuba bikoraga mu Isiraheli, banza gutoranya igitambo nyimireho iminsi, ntabwo bayitoranyaga uwo munsi burya, banza kugishaka, yamara kucyemeza agahamagara umutambyi akaza kureba ko nta ntege gifite. Yarangiza ku munsi wo kugitamba, mbere yuko ugira iki gihe ukorera, kigomba kuba kidafite cyabagombaga, kigomba kuba wowe agomba kubanza ukakireba ko nta ntege gifite. Rero umutambyi akazakitegereza, hakaba iminsi yo kugitegura. Noneho wamara kukizana bakakirambikaho ibiganza wowe ubwawe, ukavuga ibyaha byawe byose n'ibindi byose na Karande ukavuga, hakarya bakirekuraga kikohera nk'intama, kitamba cyoherano.
ubwo uyiriye nyine n'ubiguruka burya ukuntu bana n'umuntu kaguha kondisiyo za karande ze buri. Ni nayo mpamvu abantu batoragura ibintu mu nzira. Ntabwo sinabibabwiye nasaya ngufuriye nka ari ibintu ashobora gutora muze nubwo bambambwiye iki tuzabivugaho nabyo n'uko gutoragura kwikomereza. Umuntu no gufata amafaranga yatongera akayatimba ati nagize umugisha kumbe uratwaye aravuga ati turavumwoherano toye imyenda urambaye nta makuru ufite none akacyamba barantege ibiganza leta bagikinja amaraso bakayamena bakagitwiba. Aho bivuze ngo umuntu usenga arabanza agasengera icyo gitambo cyawe warangiza ukakivugiraho amagambo wifuza ko bihinduka. Yarangiza haguye iminsi 3 cyangwa 5 y'amasengesho ubundi uwo muntu abagomba kuba hafi uyo musengere abohoke. Urimo nankurikira hafi gute? Hafi suko ubaho ntuye yego ahubwo nuko mugira amasaha yo gusengana. Yego mukaba contact. Yego icyo gihe yiri umushumba bizi ubanza kumukura mu nguni yararimo ukamuremera icyizere ukamubwira ko bishoboka ukamubwira uti mva wowe urimo urarwana n'ahahise kandi ahazaza hagutegereje. Yego kandi kutakumva ariko ibaze kurwana n'ahahise kandi n'ahazaza hagize hagutegereje hakurindiriye kandi hazaza ntiwagombye kurwana uhagera ko aho wanyuze byararangiye kuko satani ikintu akora yica ubuhamya bw'aho wanyuze yerekana ko kuhanyura nta cyabaye ariko umuhanga mu gusobanukirwa aravuga ati yanyambukije hariya ikankomeza muri buno buryo n'ijyana mu gihugu. Abantu benshi rero batinda kuhahise bagatinda naho bari kugira ngo noneho satani akabicira hazaza akahagera ntacyo ajyanye. Iyo bamaze guhinduka gutyo wa mushumba nibwo gusengera Imana icya mbere aguha umwanya wo kuvuga amateka yawe. Nigeze guha umuntu umwanya tumara amasaha 7 mu ijoro ndamureka aravuga ati undi atanane biterwa nuko ari uvuga ibintu baravuga ndamwegera ndatuza mu mutima ko narinzi icyo ndimo ndwana nacyo. So rero iyo umaze kugira uyaguhaye umwanya ukavuga ni nabwo yinjira mu isengesho. Buriya icyo utaravuga kibitswe muri wowe icyaha wakoze utaratura kibitse muri wowe. Uraturira nde urabwira nde urajya kuwe musozi ninde ukwiye kumenya ibyawe wiherereye mu mutima wawe ninde ukwiye kumenya ibyo ugomba kubwira ukamenya ngo ndabwira kanaka wa muntu akagusengera agomba kuba ari umunyebanga. Uwo mushumba agomba kuba ari umuntu azi icyo akora agomba kuba ari umuntu wabohotse agomba kuba ari umuntu wabisigiwe apana ibyo gukina. Aba bantu ndumva bagoye kubona barahari benshi bararega ikigoye ntago kidahari kirahari ariko kiragoye. kuko buri ikintu cya mbere ubundi kirazira kikanaziririzwa ukabwira umuntu utiyumvamo. Yego njye hari umudamu nabwiye ndamubwira ngiye nshaka gusengera ari mu gihugu ntari buvuge ariko shaka umuntu wizera shaka umuntu wakoze b'Imana uhereza icyo gitambo nashaka ntabagiyeho kandi yamugiyeho. Wegende mutore mu bantu bose bumva ushaka mu Rwanda ni Burundi no muri aho umva bazi nta kibazo mfite uze umbwire ko wabikemuye gusa dusenga Imana seto yarabikoze. Abibwira umuntu wo mu Rwanda umwe ngo nshaka kumuvuga arambwira ati nabikoze n'uwo mu Rwanda arambwira ati ahita bisobanurira ni sawa wabikoze turasenga Nshuti yabanaga n'uburozi mu nzu atabizi bwarazamwe n'umuntu abivumburamo yuzuye umwuka birava kandi urumva uwo washyira igitambo se we wasenze ko ntiyabisigiwe ariko numvaga nyine bamukure nk'impungi mbwire ntabwo ari amafaranga twirukira ariko ubona uko umushumba ngo amafaranga ngo ibintu byinshi no umuntu ku giti cye witekerezaho ibi by'ubwesikoro ngo gira gutyange ngo shifure ngo 3 ikurikirana ngo kandi ibintu by'ubuprofa ntazi ibyo ari byo wowe ikintu cya mbere mu mutwe we no mu bitekerezo byawe hari iki cyakabikiri kiriho hari abantu barwara indwara zo kwa muganga tujyana na Karande murango nsengera kandi ni malaria kandi ntawe bihuri ibyo cyo kwa muganga none ikindi kigomba kuba kiriho kikomeye jeri ngiye kukivuga nuko ugomba gutandukana n'ibyaha byawe bya kera. Tandukana n'ibyaha by'umuryango tandukana n'ibyaha byawe
gira uko uhinduka, kuko uko urushaho kubigumamo ni nakurera cya kintu kikurwanya. Ariko uko urushaho guhunga cya niko abadayimoni bagenda. Wa mushumba akagusengera, rero iyo agusengera buri gihe ugenda ubohoka cyane. Mbere ubohoka mu bitekerezo, mu myumvire, mu kuvuga, mu iterambere, ukagenda ubohoka noneho kugera kuri the end utangira kumva amahoro aje. Intambwe zerekana ko wamaze kubohoka neza, icyambere ni amahoro mu bitekerezo. Amahoro yo mu bitekerezo. Kabiri ni ukugira umutima ushima uruta usaba, ukagira ubuzima bushima bunezererwa Imana. Yego. Mu misengere yawe ntabwo ubwira Imana kuko ntacyo nkorera, ahubwo uravuga ngo Mwami n'ibyo wakoze narabishima, n'ibintu binteye ubwoba. Yego. Iyo umaze kubohoka wenkareginga abandi batera kuraje. Ikindi iyo umaze kubohoka ibyari ikibazo utangira kubona bitakiri ikibazo, ahubwo ari wowe wari ikibazo. Yego. Cyo kutabyakira. Utangira kubona ibyari ikibazo, ahubwo ari wowe wari ikibazo, kubona neza. Ikindi utangira kubona inzira y'amahirwe. Ibi bintu ntabwo biza nk'imvura. Uratangira kimwe kirafungutse, ikindi kirafungutse, ikindi kirafungutse. Ahantu haba ikibazo ni bya bindi byose wageragezaga bitangira gufunga gake gake. Ama ikintu kibagora ni kimwe, ahantu hashaka guterura ibiremereye bakumvira ko bizosikira mu rugo icyarimwe. Ntabwo ariko biri, ni ruto gake. Kuko buriya Imana izi neza abo tubana nabo. Uyu munsi wavudukana ibintu ntibaguhitanire, baragora uko uhagaze cyane. None se nubigira bazakwereka ariko ni ruto. Ugatangira kubona amarembo afunguka, ayafunguka n'ibyo. Rero umushumba gusengera agumana nawe muri urwo rugendo mpaka ugeze kuri level yo kubohoka ukumva gukiza. Ikindi utangira kunesha ibyaha byakuneshaga. Yego. Ikindi utangira kubika amafaranga utarayabikaga. Igikurikiyeho mutangira kurya mu rugo nta ntambara zirimo. Ikindi kiba mu rugo ntimutangira gutakaza ibintu ngo mwinjiza ibintu. Yego. Kuruta uko musohora ibintu mwinjiza ibintu mu buryo bugaragara. Yego. Amahoro n'umutekano bikaze wawe. Ikindi ibintu biza abantu batangira kubagira inshuti, kuko iyo abantu ifite ibyo abantu bagushakaho bakubona. Yego. Kuruta ugenda kubasaba. Ikindi gikurikiraho iyo umuntu ugenda ubohoka ndahubwira nk'ibintu bine. Ujya kubona ukabona umugabo arahindutse, umugore arahindutse, abana barahindutse, kandi ukabona bigenze neza. Rero Deliverance ntubiririmba, ntugisha umuntu inama yo ku ruhande, ahubwo gushaka wa mushumba wumva azaguha umwanya. Turabizi ko abashumba benshi bafite n'ubushobozi pe, ariko ntaga gusengera ati once, ukenera wa muntu uguha wa mwanya, ntagusengera rimwe. Agakurikirana ati akambonye nagaki. Muri urwo rugendo mukarugendanamo ku buryo usigara wumva unezerewe, uryohewe, wavuga Imana, wavuga mbere ukumva muri wowe ufite self control, ufite ukuntu wimanaginga, nta muntu ukigutwara ahangaha kujyana habyo ushaka urabikora nubikora. Ntabwo uri wa muntu bagaruza agati, ufite gahunda n'ingamba zawe, ibintu biri programme, ukabona ko noneho mu buryo ubayemo nta disorder ihagazemo. Ufuti ntangiye kubohoka. Wa mushumba ati rero ngaho urakuze, afate n'undi muntu ku ruhande. Yego. Urakoze cyane. Ndabashimiye mushumba n'abandi bose bari badukurikiye, turabashimiye cyane. Imana ibahe umugisha. Amen.